Kuku muraho umeze neza ndizera ko mumeze neza aho muherereye hose ubuzima ukomeje kubafata bya nanjye meze neza ndashimana niba kandi utameze neza nagusabira kwihangana no gukomera mu bihe uri gucamo bitari byiza ya urwaye se cyangwa se ari ibindi bibazo ufite n'ukuri ndagusabira ko Imana yagukomeza ikaguha kwihangana kandi ikagutambutsa muri ibyo bibazo se cyangwa muri ibyo bigerageza urimo ukabitambuka mu mahoro ukazabisoza neza ariko nawe icyo usabwa pardon icyo usabwa ni ugusenga no kwiringira Imana byose bizacamo mbahaye ikaze nanone kuri chaîne yanyu chaîne yacu Olaf Sauda mbashimira cyane cyane abantu mumaze gukora subscribe abantu mumaze mugenda mukora like mu comment mumbwira ibyo nakora umunsi kuwundi n'ukuri murabigenzi kandi ndabashimira cyane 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 mbikwiye ku mutima uko mubibona rero twageze mu gikoni ibisanzwe iyo nje mfite akarahuri mu mubizi ko ngiye guteka ko guteka mati ndi kuwa byarananiye yo ko murabibona ko twageze mu gikoni twari tumaze igihe tutaza mu gikoni ariko uyu munsi navuze se kubera iki ntaza mu gikoni ngo dukora akantu akantu keza akantu abantu benshi birirwa bambaza birirwa bambira nzabereke ariko hagataho bake mutajya muri kubera iki mutareba video zanjye zo guteka ntabwo ziba ari nziza ntabwo mbiteka neza cyangwa mbereka ibyo mudakeneye ushobora kuba mbereka ibyo mudakeneye ariko uyu munsi ngiye kubereka ikintu abantu benshi nzi ko abantu benshi bakunda kandi bifuza kumenya uko gikorwa njyewe by'umwihariko abantu benshi barambwira ngo nzabibereke si ukwitaka ariko icyo kintu nanjye ndabizi ko nzi kugikora neza nk'iyo mbikorera abashyitsi banjye nshaka barishima pe bakambwira ngo mbabwire resete nkoresha kandi mu by'ukuri ni resete yoroshye cyane njye ntabwo nkoresha ibintu bigoye mu guteka kwanjye ibintu byinshi sinzi niba mwarabibonye ntabwo njya nkoresha ibintu bigoye nkoresha resete zisanzwe kandi ziboneka ahantu hose ikintu mbazaniye uyu munsi rero cyitwa ipilawu akabanga k'abayisilamu abantu benshi bayitiye abayisilamu ariko si abayisilamu abantu bose barayirya umuceri w'ipilawu umuceri abantu benshi bakunda niwo nshaka ko uyu munsi dutekana kandi ndakoresha resete ndakoresha ingredients zoroshye cyane ziboneka ahantu hose ntabwo ndi bubabwire ngo tujye gushaka bya birungo uzajya gucukura he na hehe oya ndakoresha ingredients zoroshye cyane wabona ahantu hose bitakugoye ubundi twitekere agapilawu kacu nizere ko nyuma y'iyo video n'ukuri muzabigerageza umuntu uzagerageza azajya antaginga anyereke cyangwa se anyoherereze kuri WhatsApp amubwire ko uko yabishoboye ubwo icyo ndi bukoreshe ndaje mbibereke turakora ipilawu ya beef irimo inyama z'inka ariko bitavuze ko udafite n'inyama utateka ipilawu nabyo byakunda kandi ikaturyoha cyane nuko abantu benshi bazi ngo ipilawu nyine igomba kuba irimo inyama ariko kadukoresha nyine inyama z'inka ubundi mbereke uko dukora ipilawu yacu turyoherwe sawa rero mbahaye ikaze eni bagiye kwivuga nitwa Sauda niba uri mushyashya hano nitwa Sauda ari ubwa mbere uje nizere ko uri bwituhaguma ugakora subscribe tukazajya tubana mu biganiro byanjye bya buri munsi ikaze rero duteka ipilawu ingredients tugiye gukoresha mu ipilawu yacu aha harimo beef masala murayibiyizi mu masoko hose ibamo muri alimentation zose ibamo wayishatse ntabwo wayibura aha dufite pilawu masala urayibona ka karungo nyine k'ipilawu kaba gahumura nk'ipilawu nyine ni uruvange rw'ibirungo byose by'ipilawu ka pilawu masala nako kaba mu masoko hose ahantu hose ntabwo ushobora kukabura aha nashyizemo icyo nashyizemo ni simba mbiri nuko njye ntabwo nkunda kiriya gikopi birimo mbona gisa nabi rero nikuramo nkayishyira muri aka ngaka aka aha harimo simba mbiri reka nze mbereke igikopi birimo nacyo narakibitse ni iki urakibona
simba mbiri kuko mba mbona kitari presentable rero ngikuramo nkayishyira mwahangana nta kiniba harimo igitunguru pwavuro igitunguru cy'umutuku pwavuro y'icyatsi n'amatungurusumu pwavuro y'icyatsi ngiye mpamvu nkoresha icyatsi ntabwo nkunda umupira nyine ayandi mabara ushatse wakoresha iz'umutuku cyangwa umuhondo ariko njye ntabwo nkunda andi mabara menshi umupira nyine niyo mpamvu nkoresha icyatsi aha rero harimo inyama y'ifu isanzwe ngiye kubanza nkate ibirungo ndabanza ntugose inyama kugira ngo uzoreho mo gakeya ubundi mbereke ibindi ukuntu turi bukore ariko ndongera nkadukata tukaba dutoya tukangana nk'uku nguku tubona ubwo mbona bisa neza ntabwo iyo ushyizemo inyama nini ubona ntabwo biba biceka neza cyane ushyiramo dutoya rero ndongera nkadukata duto ntabwo ndi buteke nyinshi ni sampo nyine yo kuberekeraho niyo mpamvu ntabwo ari ngombwa kunkora inyama nyinshi izi zirahagije kandi pilawu ntabwo iba igizwe n'inyama ku buryo wajya gushyiramo inyama nyinshi cyane izo ni za nyama zacu nabanje gutogosa kugira ngo zibanze zorohe banakuntu tungane ni tubiri mu isafuriya kugira ngo zibanze zorohe ubundi nze kuza kuzikoresha zimeze neza Ubu turabanza kuzikaranga ntazikoresheje gusa
gufata akarangi gatoya ubundi mbone gushyiramo ibirungo. Murazibona ko zimaze gufata irangi inyama zimaze gufata irangi zahinduye ibara zizafashe irangi zizahinduye ibara. Ibintu ngiye gukora ngiye gushyiramo bya bitunguru byacu na puwavuro nibyo bibanza bike. Ibitunguru na puwavuro kugira ngo umenye ko byahiye bihindura ibara. Ubu ntabwo birashya neza nyine, urabona ko bigisa icyatsi. Nibimara gushya tureka bishyiramo tungurusumu. Hari abantu bambajije aka kantu kagira gutya tungurusumu ahantu bagakura. Aka ngaka njye bakaguze muri Ikea, kandi mu Rwanda ntabwo tugira Ikea. Uramutse ufite umuntu wawe uba ahantu habaye Ikea, wamubwira akakugurira akakohereza. Niyo mpamvu ntabwo nahise mbasubiza kiriya gihe kuko ntabwo nakaguze inaha. Gusa sinzi niba n'inaha tuhari, ntabwo nigeze ngashakisha. Habaye hari uzi aho yagukura inaha yatubwira akaturangira. Ariko nako muri Ikea uramutse ufite umuntu uba mu gihugu kibamo Ikea, wamubwira akakugurira. Urabona tungurusumu zamaze kugeramo. Ibitunguru rero kuko byari bitangiye kunshirirana nabahinduye, ibi byari bitangiye gushirira ko nahugiye mu gufirima nibagirwa ko ntetse. Wabyitaho nyine ugashyiramo umuriro uringaniye ku buryo bitari bushirire. Ubu rero ikintu tugiye gukora, tugiye gushyiramo bya birungo byacu pilawu. Ubu ibintu biri nk'aho birangiye. Ikintu tugiye gukora ni ugushyiramo bya birungo byacu pilawu. Ushatse inyama uzikuramo, ariko njye sinjya nzikuramo, mpita mbishyiriramo rimwe byose ubundi nkavanga. Turabanza ya bifu masala, urayibona niho tugiye kubanza. Ntabwo gushyiramo nyinshi kuko twakoresheje inyama z'inka, turakoresha bifu masala. Wakoresheje iz'inkoko wakoresha chicken masala, ntabwo ushyiramo kenshi. Noneho ndangiza ndashyiramo ya pilau masala. Pilau masala ko nyine kagomba kuba kumvikana kamena. Nkoresha ngewe mu gupima, nkoresha agapfuniko. Udufuniko ni two nkoresha ndi gupima ibyo guteka pe udufuniko twatwo. Urabibona shyiramo, kuko umuceri ari mukeya ntabwo ndi gukoresha agafuniko kuzuye. Noneho nindangiza nshyiremo na ya simba mbiri nako kagomba kuba gake kuko ni agahumuro tuba dushaka no guhindura agakurira gusa. Ni gakeya si kenshi pe. Wakoresha nk'akayiko kamwe ka simba mbiri, noneho ukabivanga. Ubu deja byatangiye guhumura ipilawu, nuko nyine muri video ntabwo ihumuro yazamo, ariko birahumura ipilawu. Bara n'ukuntu birasa neza cyane. Noneho ikindi kintu dushyiramo ni soya sosi, nari nibagiye kuyibereka.
soy sauce yingi ya dark nge niyo nkunda gukoresha ni ihindura ariko nayo ntushyiramo nyinshi kuko iyo ushyizemo nyinshi birarura shyiramo gakeya rero ntimuzagire gutya kuko hari igihe wakibeshya kutamenekamo byinshi ubwo byo bitabira kutunye ubundi ibyiza ni uko uba upimira ku kiyiko ibyo biba byiza kurushaho ariko kubera ko njyewe urabona nifashije kamera nta muntu turi kumfasha uyu munsi niyo mpamvu navuze ko uko ndi bubikoreshe mbereka gupima nyine ngo akayiko biki kandi kiyaranje ariko urabona ko byamaze guhindura ibara urabibona byamaze guhindura ibara nashyizemo umuceri rero ubundi ukavanga mbere yo gushyiramo amazi ugomba kuvanga neza neza buri kirongo gifata mu muceri hose ukabona gushyiramo amazi ndakoresha ya yandi natogoshejemo inyama wa mufana kutogoshejemo inyama abaye make nibwo nakongeramo ayo nari natetse ku ruhande ariko umuceri kubera ko atari mwinshi ndibaza ari buhishe hariya nari natogoshejemo inyama urabona ko byamaze guhindura ibara icyo nsigaje gushyiramo ni umunyu kugira ngo bitesitinge cyangwa ugashyiramo magi bitewe n'ibyo ukunda akandi kantu ku bantu bateka umuceri kanabi birayibanga mu gupima amazi ubundi biba byiza iyo ufashe nimba watetse igikombe kimwe cy'umuceri mu gupima amazi ugapima igikombe kimwe ukarenzaho ikindi ubwo bikaba bibiri nibwo umuceri ushya neza kandi udatemye ku mazi ku muceri wapimye urenzaho igikombe cy'amazi kugira ngo nyine umuceri uze gushya neza udatemye kandi unahiye so murabona namaze gushyiramo amazi ngiye kubireka bibanze bibire ndaza kongeramo ayandi nyuma kuko aya ngaya ni makeya ndongeramo andi nyuma bimaze kubira neza irasa neza cyane irahumura neza kandi iranaryoshye ndabyizeye kuko nibyo itetse iranaryoshye mva irasa neza pe murabizi ko ngiye gutegura ibiryo gutyo gusa nta kintu nta kantu kabiherekeje akabiryohesha cyane ku maso murabizi ko ntabwo si ibintu nkunda kugira ngo ibiryo bise neza bigomba kuba biryoshye yego ariko nuko wabiteguye nabyo biba akarusho kuwo ubiteguriye mwabibonye ukuntu abigenje kugira ngo bize bimeze gutya ari akabolo nashyize mu kabolo akabolo twatundi twadusoroje dutoya ubundi mbigira gutyo utu ni utunyanya nashyizeho ku ruhande udutomati nibyo ngiye pilawu yacu ndaje mbumvire mu kanya uko imeze ariko iraryoshye ndabizi nizere ko namwe muzayikora
kandi mujye mwibuka gutegura n'utegura nyine utegurira umuntu ibintu naba kibikubita amaso ahite aryoherwa kurushaho. Abashuti banjye bajya banserereza ngo ubwo uraje dushyireho za ndabo zawe kandi ntago ari indabo mu by'ukuri aba ari ukugira ngo bize bisa neza. Iraryoshye, iraryoshye pe, gusa umunyu wabarimo mukeya ariko sava, ntabwo umunyu mwinshi ntari mwiza. Nizere ko mwabibonye, mwabonye process zose zo gukora ipilawu, namwe muzabikora, muzabikore mumbwire, mumbwire se uko byagenze, munyereke muri comment, mu ntaginge se cyangwa munyereze kuri WhatsApp. Nibyo, iyi pilawu yacu uyu munsi nicyo nari nateganyije kubereka, nateganyije kubakorera. Nizere ko mwaryohewe na video yanjye uyu munsi. Nkuko bisanzwe njye nitwa Sauta. Accident yo mu gikoni. Nkuko bisanzwe njye nitwa Sauta. Mbahaye ikaze nanone, please subscribe, like, share ku nshuti zawe, dukomeze tubane umunsi ku wundi. Ndabashimiye cyane, nongeye kubaha ikaze kuri Ola Sauta. Muze tujye tubana mu biganiro byacu bya buri munsi. Mukomeze kugubwa neza rero, Imana ibarinde, ndabakunda bisumo.